Ese wigeze wibaza ukuntu umuntu ashobora kuva mu bukene bukabije akagera ku rwego rwo kuba umukire? Uyu munsi ndakubwira inkuru y'umusore wahinduye ubuzima bwe burundu akagera ku rwego ruhambaye, kandi nawe ushobora kubikora neza bikaguhindura ubuzima bwawe. Reka dutangire. Hari umusore w'imyaka 20 wari utuye mu cyaro. Ubuzima bwe bwari bubi cyane, nta mafaranga yari afite, yaryaga rimwe ku munsi. Abantu bamusekaga bamubwira ko ntacyo azigezaho. Buri munsi yatekerezaga ati, ese ubuzima bwanjye buzahora gutya? Umunsi umwe uyu musore yumvise umuntu uvuga ati, niba ushaka guhindura ubuzima bwawe, banza uhindure imitekerereze yawe. Aya magambo yamukoze ku mutima, atangira kuyibazaho cyane. Hanyuma yo kuyibazaho, atangira gusoma ibitabo bitandukanye, kwiga uko abantu batsinda bakabasha kwizamura. Nubwo nta mafaranga ahagije yari afite, uyu musore yatangiye gucuruza utuntu duto, kubika amafaranga make, gukora cyane buri munsi ngo arebe ko hari aho yagera. Abantu bakamuseka cyane, ariko ntiyacitse intege. Nyuma y'imyaka mike, ubucuruzi bwe bwatangiye gukura, buraguka cyane, amafaranga ariyongera, atangira gushora imari. Yaje kuba umwe mu bantu bakize iwabo. Uyu musore yaravuze ati, ntibitangirira ku mafaranga menshi, bitangirira mu mutwe. Niba nawe ushaka guhindura ubuzima bwawe, banza uhindure imitekerereze yawe, hanyuma uzabona umusaruro bizaguha. Niba nawe ushaka kuba umukire, tangirana n'ibyo ufite, wihangane, uhindure imitekerereze yawe, kandi ntuzigere ucika intege. Niba iyi video yagufashije, kanda kuri like, ukande subscribe, ufungure n'inzogera kugira ngo utazacikwa n'izindi nkuru nk'izi zaguhindurira ubuzima. Wowe wumvise iyi nkuru ukayigeza ku musozo, uri umuntu w'agaciro cyane. Niba ushaka guhindura ubuzima bwawe, komeza ukurikirane izindi nkuru nk'izi kuri iyi channel yacu. Ndagushimiye cyane.